Red Blue JD. Urukundo ni byumva biza mu muntu maze bikamutera kumva yuko agomba kugira undi muntu yitaho bakaganira ndetse bakaba banagirana imishyikirano n'umubano byimbitse cyane. Ibi rero bituma ngo bombi basangira twose bakabwira na byose mbese bakisanzuranaho mu buryo bisa n'ibyikoze. Buri muntu wese mu buryo bwe afite uburyo butandukanye n'ubw'undi ashobora gusobanuramo urukundo, gusa ariko ikizwi neza n'uko abantu bakundana hagati yabo bashobora kumvikana ndetse bakaganira mu buryo umwe cyangwa se ubundi. Mu rukundo rero burya ukuba hafi y'ukunda mukaganira mukamenyana niko rurushaho kwiyongera. Abahanga bakaba bagaragaza yuko narwo rushingira ku ntera hagati y'abakundana cyangwa se nanone abantu begeranye. Nkuko tubikesha ikinyamakuru inyarwanda.com mu gitabo cyitwa Bagamba cyabyara Imana yise Akabanga k'urukundo, agaragaza mu icumi y'urukundo ndetse n'uburyo zino nkundo ngo zigiye zitandukanye. Ibi nibyo tugiye kuganiza muri iki kiganiro. Uri kumwe nanjye abayu Yvette Sandrine. Ubwoko bwa mbere bw'urukundo ni urukundo rusanzwe. Uru ni urukundo rugaragara mu mibanire isanzwe y'abantu, aho ushobora guhura n'umuntu ukamusuhuza warangiza mukaganira nta yindi nyungu mugamije. Aha rero impamvu byitwa yuko ari urukundo rusanzwe ni uko ahantu nta rwango ruba ruhari haba ari urukundo ariko wenda rusanzwe. Ubwoko bwa kabiri bw'urukundo ni urukundo rw'ubucuti. Urukundo ni urukundo rumwe umuntu yumva agira undi amarangamutima akaba yumva yamuhatira kumwiyegereza ariko kandi batari ku rwego rwo kuba bakundana cyane. Uru rukundo iyo umuntu arufitiye undi ntabwo agira ku rwego rwo kuba yafata icyemezo ngo bagirane umubano wihariye. Uru rukundo kandi rukaba kenshi rwubakiye ku kwizerana, kubahana, gukemurirana ibibazo ndetse no gushaka kwibakira ubucuti byonyine. Ntabwo rugerageza kwikubira umukunzi ndetse no kwegerana cyane ndetse rushobora no kwihanganira igihe habaye amakosa cyangwa se rukayakosora. Ubwoko bwa gatatu bw'urukundo ni urukundo rw'agahararo. Muri uru rukundo umuntu agira ibyiyumvo byihuse kandi akimariramo undi byihuse cyane. Akenshi runo rukundo ruba rugamije kwikemurira ibibazo byiganjemo iby'umubano n'umpuzabitsina. Iyo umuntu adatangiye kugenda yigundi rero ngo yige kumukunda byimbitse biganisha ku kuba inkoramutima, nicyo kintu gikunze gutuma uru rukundo rw'agahararo ruhita rurangira. Ubwoko bwa kane bw'urukundo ni urukundo rutavuga. Nicyagiye abantu bakundana hagati yabo ariko umwe adakunze kuvugisha undi cyangwa se bombi ari gutyo bitereye. Muri uru rukundo harimo gufata icyemezo cy'umubano urambye ariko kandi rukabura ibirungo nk'uko bivuga mu mvugo y'ubu. Ni ahandi uzasanga umusore akunda umukobwa akaba anamwizera yumva babana ariko kandi ukabona ntabwo ashishikarira kumwegera ngo babe bakwishimana cyangwa se baganire. Anga kandi ushobora no gusanga umukobwa abakunda umuhungu agatinya kumwegera ngo amwisanzureho, nyamara nyuma yo kuvaho ngaho agatangira kubwira inshuti ze ndetse n'abandi uburyo amukunda. Akenshi uru rukundo rero rushobora kuzamo kidobya aho iyo umuntu umwe muri abo ngabo ahuye n'undi ubasha kuvuga cyangwa se nanone kumwereka uko atekereza bihita byohera cyane wa wundi kuba yahita yigendera. Ni byiza rero yuko niba ukundana n'umuntu wajya umubwira uko wiyumva kugira ngo amenye ibyo akosora cyangwa se ibyo yitaho cyane mu rukundo. Ubwoko bwa gatanu bw'urukundo ni urukundo rwo kuryoshya. Uru rukundo rukomoka ku kuba abakundana baragiye bizirikanaho bagashaka guhora bagirana ubuzima bwiza ndetse birira ubuzima. Ni abantu baba bafite ubuzima nabo ubwo babona yuko bujyanye cyangwa se ko buhuye cyane ndetse kenshi bano bantu bakunze kuba bahuje uburanga bwo mu maso cyangwa se bafite byinshi bibahuza, aho usanga gukundana kwabo atari ubwabo babigizemo uruhare mu by'ukuri. Uru rukundo akenshi rukarushira mu kuryoshya ndetse no kwishima no gukora imibonano mpuzabitsina kubera yuko barukundana kenshi bataba bariyemeje kubana akaramata. Ubwoko bwa gatandatu bw'urukundo ni urukundo ruhubutse. Uru ni rwa rukundo ruza ruhubutse nk'uko umuyaguza, aho umuntu ashobora gufata icyemezo cyo kubana n'undi bitewe n'impamvu runaka cyane cyane inyungu amukurikiyeho. Uru rukundo rero narwo ntabwo ruramba kuko iyo za nyungu zirangiye cyangwa se zikaburizwamo umwe acukwe undi nawe agacukwe maze bikarangiriraho. Ibi rero bikaba ari nabyo bituma hari ingo zisenyuka zitaramara kabiri. Ubwoko bwa karindwi bw'urukundo ni urukundo nyarwo.
uru nubwo rukundo rwuzuye ndetse abantu babakwiye guharanira kugeraho rurangwa no kubinkora mutima rukanangwa no kubwizanya ukuri gusangira byose nabwo rurangwa no kwikunda ndetse nabwo ruhungabanywa n'ibigeragezo cyangwa se ibishuko bitandukanye kubashakanye bagirana runo rukundo usanga buri munsi ari mushya mu buzima bwabo abantu bakundana no rukundo bakashobora no kumara n'imyaka 20 bakirebana neza bagifitanye urukundo rukomeye kandi buri kimwe mu buzima bwabo kigisa nkaho ari gishyashya abantu barufite kandi imibanire yabo bakabasha guhangana n'ibibazo aho nta kibazo na kimwe gishobora kuza ngo gihungabanye umubano wabo ikindi abakundana no rukundo buri wese akaba yishimira undi kandi akamukunda uko ari nta kintu na kimwe gitumye batandukana ubwo kubgamura nibwo urukundo n'urukundo rwica muri urukundo abakundana nta kindi bakora uretse gukundana byonyine utwara umuntu uruhu n'uruhande rugashaka kwiharira umukunzi rugira ishyari ryinshi ryandi rya kumuriro kubera yuko abakundana babumva nta wundi buzima babaho uretse ubwo gukundwa n'umukunzi wabo wenyine muri urukundo rero akenshi usanga harimo icyizere gikeya ari nako ishyari rikomeza kuba ryinshi ryotse imitima y'abantu bigatuma ashobora gutekereza uko bagambanira umukunzi wawe abangaba nawe usanga umuntu ashobora kugambanira umukunzi we bitewe n'ibintu bikomeye cyane ashobora kuba yatekereje uzasanga abakundana no rukundo hari nubwo bakundana bitabaho nkaho bageze mu ijuru ariko kandi banashwana bakangana ku rwego rwo hejuru ikindi kintu gitangaje ku bantu bakundana bene no rukundo nuko niyo bashwanye kwangana bibananira bakongera bagakundana abantu bakundana no rukundo ubusanga baragize amateka menshi cyane mu rukundo ari nayo impamvu gutandukana ari ikintu kiba gikomeye cyane kuri bo ariko kandi no kugumana bikabikomeza kwatsa umuriro ukomeye cyane ubwoko bwa cyenda bw'urukundo ni ugusenga ukunda muri urukundo ukunda umushyira hejuru ukamuvana mu buzima busanzwe akakubera nk'ikigirwamana amakosa y'intege nkeya ntabwo ushobora kubibona cyangwa se wanayibona ukagerageza kubirenza amaso kugira ngo umukunzi wawe akomeze ari intangarugero ari umuntu udasanzwe bene urukundo ntabwo rutinda kurangira uyu nguyu twese ikigirwamana iyo arambiwe gusengwa cyangwa se gushyirwa hejuru ahita atangira kwicira inzira ze kimwe n'uko wamunyantege nkeya iyo akomeje guhatiriza kugira ngo urukundo rusubire mu buryo ariko kandi bikanga nawe ashobora gucika intege iyo batakirebana rero neza urukundo rwabo rwaratangiye kuzamo ibibazo ahangaha bose bahita batandukana ubwoko bwa cumi bw'urukundo ni urukundo rwo kwitanga uru ni urukundo rwitangira umukunzi aho urukunda yiyibagirwa yarangiza akirebera gusa umukunzi we akita ku by'umukunzi wakunda atitaye ku nyungu ze abakundana n'uru rukundo iyo habaye ikibazo usanga ariwe muntu wishyiraho amakosa yose ndetse akanigerekaho imitwaro kugira ngo ibibazo bikemuke hakiri kare nabwo rero asaba mugenzi we yuko yakwirebaho cyangwa se ngo ahinduke uko buri gihe abashaka yuko ibintu bigenda neza kandi bikarangira ubundi mu busanzwe abahanga bavuga yuko urukundo ari impanguhe ariko ukunda uru rukundo akaba yemera kwakira bikeya agatanga byinshi cyane ngo urukundo rutazangirika tugeze ku musozi w'ikiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi rero ariko kandi mbere yo gusoza uze kuza kutubwira mu bitekerezo ubwoko bw'urukundo wumva ukunda cyangwa se nanone urugufitanye na mugenzi wawe ndagushimiye cyane ukaba ari kumwe nanjye abayo Yvette Sandrine abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo hari icyo wakora ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenye ibikorwa byawe muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera bafotora ibikorwa byawe bagasobanura ubuziranenge bwabyo bakanabimurikira abakiriya bafotora abageni bakanababikira videwo z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo wahamagara kuri 0788 36 55 55 byigeze bikubaho kwitabira ibirori inama cyangwa se ibindi bikorwa bikabuhari
ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko uwo muhango wagenze kandi wari uhari. Niba urimo kureba aya mashusho, ni uko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye. Ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye, adahuje n'undi wari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiri ibanga ko ari we wese ku uyu munsi Red Blue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. Red Blue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori. Inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cyagihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza, abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori, abavuze Red Blue JD. Red Blue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filme mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute Red Blue JD taraza? Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. Red Blue JD.